TV. Yes, hello once again. Ninje pupungi bisanzwe. Ikigano cyo ni bookstore ini on TV. So I'm back tugiye komeza kubana angira ngo umaze kubimenyera ko iyo ntaje mfite igitabo of course mba ndi bugaruke ku bintu bamwe bansabye kubabwira cyangwa se ubuzima bwacu busanzwe bwa buri munsi. Wakibaza ngo uyu munsi noneho ndagaruka kuki? Hari mugenzi wacu udukurikirana cyane yansabye kuzavuga kuri iki kintu ariyo mpamvu nkigarutseho kubera ko ashize iminsi itari myinshi cyane abinsabye ariko ndavuga nti n'ubundi mba ndi hano kubera mwebwe ibyo mushaka nibyo tugeraho. Ndagira ngo turebe umuntu uri sociable cyangwa se umuntu wisanzura ku bantu yakagombye kubana gute nabo abantu yisanzura muri iyo societe. Ni ukuvuga ngo hari kuba uri sociable muri societe cyangwa se uri wa muntu wisanga mu bantu ahageze hose ni byiza nacyo bitwaye. Kuko harimo ibyiza byinshi ubufite amahirwe menshi ndi bugende bikomozaho ariko kandi iyo hari ibintu byiza turabizi ko haba hari n'ibibi byabyo hanyuma rero turareba ukuntu ibyo bibi bigomba kumubera imipaka bigomba kumuha imipaka yo kutagira uburyo yisanzura mu kuko ntagakwiye kwisanzura buri buryo bwose umuntu uri sociable rero ni wa muntu wisanga ngira ngo mujya mubabona ahantu muba aho mukorana hari umuntu nyine ugera muri societe yose akatayi ya dauta agahita yiyumvamo kubera ukuntu yitereye ashobora kuba akunda kwivugira akunda gutera abantu igiparu akunda gusetsa abantu so ubwo buryo yitwaramo niyo myitwarire ye igatuma abantu banamukunda ikindi iyo uriya muntu yisanzura ahantu hose ageze abasha kuhaba kubera ko abasha kubana n'abantu ahasanze kuko ngira ngo abantu sosiyete nyarwanda ukuntu iteye na kera ngira ngo murabizi ko umuntu utarakundaga kuganira bamwitaga izina ritari ryiza ry'igifura bivuze ko iyo umuntu rero abasha kuganira kandi akaganira n'abantu asanze aho hantu nubwo yaba atabazi ari ubwa mbere abagezemo aba ari ikintu gikomeye bituma abantu bamukunda bakavuga ati wow uyu muntu azi gutuma irungu ibyo bintu byose rero nibyo biranga umuntu sociable ahora yishimye ni wa muntu abantu benshi bakunda kubyitiranya n'umuntu w'indyarya kubera ko babyitiranya n'uburyarya kuko uriya muntu uri sociable wamurakarira ntabura kugusereza none bikarangira nuko umunsi kuba wari wamurakariye bivuyeho none ukumva birashimishije waba mwishimiye yaba atagukunda ntabura kuganiriza yaba uko mwaba umeze kose ubanye nawe kose akomeza kukubera wa wundi akakomeza kwereka ko ntari birye niyo mpamvu abantu bakunda kumwitiranya n'indyarya ndetse hari igihe bigeraho ngaho kuko akabindyarya kugira ngo abashe kubana n'abo bantu ariko ntabwo abindyarya atari sociable so, ibyiza bya mbere rero amahirwe ya mbere umugisha wa mbere umuntu uri sociable abona muri societe cyangwa se mubabana nabo abasha kubona akazi imikorere yiwe iragendeka kubera ko abantu baba bamukunda baravuga ati tujye kwa runaka abasha no kutuganiriza so, iyo agerageje gutekereza ikintu akagerageza kugikora ngo agishyire mu bikorwa biramworohera cyane kubera ko abantu nyine baramukunda abantu baramukurikirana nicyo cyiza cya mbere abona ikindi cyiza cya mbere iyo ari wa muntu ufite ikibazo abona ubutabazi abantu baramufasha kuvuga ko ni wa muntu abantu bakunda bakumva ko n'ikibazo cyo bakigira ikiye urumva umuntu sociable abafite ibyiza byinshi abonera inyungu nyinshi muri societe tekereza ko ashobora kuza muturanye uhamaze nk'imyaka n'icumi ukaba utavuze induru ukaba utatabaza ngo bagutabare ariko wahageze ataramara n'amezi abiri cause yarahageze abasha kwiyakira muri abo bantu baramukunda bumva ko kuko ibintu byo nawe byakabaye ibyabo kuba uri sociable rero muri kino gihe ni ibintu byiza kubera ko byagufasha cyane kuba muri iyi sosiyete nyarwanda ngira ngo sinzi niba mujya mubona ukuntu tubanye nk'abanyarwanda tubanye nk'abantu like tubanye nk'abantu bihishanyanamo ariko mu buryo bumwe cyangwa ubundi kandi akaba nta muntu wapfa kubimenya ko uri indyarya umuntu sociable we biramworohera cyane niba kano kanya unkurikiye uzi ko uri sociable ugera ahantu ukiyadabuta niba ari aho wiga niba ari aho ukorera niba ari aho uba ukaba uzi kuri wa muntu ubana neza n'abantu kuko umuntu uri sociable
agerageza kubana neza n'abandi bantu kandi baba bamukunze baba bamwishimira. Bivuze iki niba uri kunkurikirana rero ibyo bintu byose babiguteganyirije akazi, amahirwe, inyunganizi, inama, abantu bakomeye bashe kumenyana nabo waboroheje uri kumwe nabo, kuko abantu babona kutiyemera bakabona kuticisha bugufi cyane, nta n'umuntu upfa kugusuzugura ariko nta n'umuntu upfa kugufata uko yiboneye. Ariko kandi uze gutekereza ku byo kuba uri sociable, nshaka kugarukaho iyo wisanzura cyane muri sosiyete hari ibintu byinshi bibi bishobora kukuba. Icyambere, iyo wisanzura cyane ushobora kwisanga mu kigare. Mu kigare cy'abantu ugendana nabo, babantu horotera story nibo n'ubundi of course mukomeza kugendana, babantu uruganira nabo nibo n'ubundi ukomeza kuri kumwe nabo. So, ku munsi rero babantu ugendana nabo ari abantu bafite imyifatire itari myiza. Iyo habaye ikintu kibi kibagarukaho bakozwe ikosa runaka nabo, nta wundi muntu nawe bikugarukaho. Niyo mbogamizi ya mbere, nicyo kintu kibi cya mbere cyo kuri sociable, kuko ntago bazaza gufata abantu gusigare, ntago abazaza gukoresha niba ari iperereza, ahubwo ni nawe baheraho. Kubera iki? Kuko buri gihe uri kuganira nabo uba umeze nk'umuntu ufite ibitekerezo byinshi, hari n'ibyo bikora uzi ko muri gukina muri blag, ukaba uriwo uri imbere ukomeza ubaha ibitekerezo, ukomeza ubahaganiriza, ubabwira ati nyamara twabigira gutya, ukinisekera mukabiseka. Ariko buriya iyo ibintu bihinduye isura, ngira ngo mu Kinyarwanda banaca umugani ko iyo amagara aterewe hejuru buri wese asamaye, iyo bigenze gutyo babantu ugendana nabo, babantu uganiriza ahandi utuye niwe baheraho, kuko waba bazi neza ko ari wowe uhorana nabo, nuza amakuru yabo. Niyo mbogamizi ya mbere. Icyo kintu rero ni kibi. Icyo kintu wakirinda gute? Ndaza kubigarukaho, kuko icyo kintu kigomba kuguha umupaka, ukagira uburyo wisanzura, ukagira uburyo uganira n'abo bantu, n'ubundi buryo ugomba guhagarika ubwisanzure bwawe. Hari ikindi kintu gishobora kukubaho, hari ikindi kibazo ushobora guhura nacyo kubera kuba wibereyeho gutyo, abantu bakwikundira, wibanira neza n'abantu. Urabona uko gitsina gabo wenda mujya mubibona, iyo umuntu w'umugabo ari wa muntu yiganiriza abantu, ugasanga huye n'umwana akamwishimira, akamukinisha, akamuganiriza, akamutsetsa, umwana akigendera, ejo agahura n'undi. Ni ukuvuga ngo sosiyete, abantu sosiyete tubayemo buri munsi, sinzi niba mujya mubibona, bakunda ibintu dukora, ariko iyo bibaye too much hari igihe noneho bagera bakatangira kubibonamo uko bitari. Guti, niba ari wa muntu wikundira abana, nari nanze urugero ku bagabo cyangwa se abasore, niba yikundira kuganiriza abakobwa akaba yabatera sitori rwose abaderanja biraho ngaho, kandi ari umuntu mukuru ukuze anabaruta, iyo habaye ikibazo kijyanye n'igitsina gore n'igitsina gabo hagati aho ngaho, habamo ikibazo cyo kuba wenda hari umwana wafashwe ku ngufu, hari umwana wasambanyijwe, iyo wa mwana yigeze kuvugana na wa muntu cyangwa se iyo bakundaga kubona wa mugabo ikunda kwivugishiza abakobwa, iyo haba icyo kibazo muri sosiyete, wari uzi neza ko bahita bamutekereza at the first time, bahita batekereza uziko ashobora kuba runaka, kandi ishaka runaka twaramubonaga, ubona ukuntu agenda yivugisha ku bantu, urumva? Kandi mu by'ukuri maybe ko nta n'ibyo yakoze, ni umuntu bahuye gutyo rimwe, ariko kuko bahora bakubona muri icyo kintu cyo kuba uhorana uvuga n'aba uvuga nawe abakobwa, uhora wisanzura ku badamu, ugasanga umugabo yibereye aho ngaho, niba atanga serivisi runaka, niba abagabo baje, abagore baje gufata serivisi, akaba bakinisha, basuhuza, bikoreraho biri aho ngaho, abantu ntabwo batangira kubona ko ari ukwishimana n'abantu. Iyo bibaye too much bahita bavuga ati wa mugabo ni umuhehesi, kumbi n'umuhehesi. Reka wenda ntange urundi rugero rwumvikana ku kijyanye n'uburozi, ngira ngo mujye mubona ukuntu umuntu ashobora kubona umwana mutoya akamwishimira, akamukinisha, kumva yamusomagura, kumva yamuterura, kubera ukuntu umwana, ubundi bavuga ko n'umwana aryoha kubera ukuntu umwana nyine ari kumva yamwishimiye. Ariko uzarebe nk'ibyo bintu iyo bibaye ku muntu w'umukecuru wo muri karitsiye wikundira kureba abana akabishimira, cyangwa se ahantu hose ari akabifatira abana bakinisha bagira iki, iyo habaye ikibazo ku kijyanye n'abana bakavuga ati n'uburozi, dufite umuntu w'umurozi waratuzengereje, bahita batekereza wa muntu si wari undi muntu waroga abana,
ariko ubona ukuntu afata abana akabikinishirizwa akabikandishwa ati burasaba arimo kubaroga kubera iki kubera ko iyo nibyo nabwiraga iyo ikintu kibaye kirengeje urugero iyo ikintu utabashije kumenya uko kigena kuko hari umwana ushobora gutera nawe akavuga uti sinzi ikintu uri bunyorohere ngira ngo hari abantu bajya guterura ahantu abana babyaye bakamuha amazi agakaraba kandi mu by'ukuri nta n'imyanda abona agafite ariko bakabanza bakaguha amazi ngo n'isabune ngo karaba kubera umuco w'urwo rugo ni ukubera iki nibyo njya ngarukaho icyizere kiratakara abantu bakagira bagatakarizanya icyizere akavuga ati runaka ntero uri umwana atakarabye atari indi mpamvu kubera ko wenda nabona wisanzu urifatisha abantu biterura abana bakinisha wanamufata uwo mwanya amukinisha umwana mukanya agera mu rugo yatangira kurira bisanzwe bati ni runaka waramufasha ati n'ubusanzwe akunda kwifatisha abana so ukwiye kugira rero boundaries deadlines cyangwa se ibintu utagomba kwisanzuramo ngo ukabye ukomeze wigire nkaho uri wa muntu usanzwe kugira ngo abantu adakomeza kubona mu yindi shusho niyo mpamvu nababwiye ngo aba bantu ubundi basanzwe bamaze kubimenyera iyo ari umuntu wisanzura bya nyabyo agira hakaba ubuzima bw'ameze nk'indyarya rimwe ukabona yisanzuye ubundi ukabona yiturije ntube wanamenya ko ari wa wundi waruzi nizo ngero n'indimo kubaha rero iyo mbogamizi bawe bitangira kubona iyo ubaye sociable cyane abantu batangira kukubona uko utari bagatangira gutekereza imico utari yo kutangira kubona uri umuntu uri biri hanze bakabona uri ninjajwa mbese ntago bakomeza kubona kuri wa muntu ushaka kubaho ubuzima bw'ishimwe koze nta nubwo baba bazi impamvu rero kuri sociable kubera ko nyine bashobora kuvuga ati abayigira kuri ya wenda arimo no kwijisha buriya n'indyarya ntago mu muzi kandi ushobora kwigira sociable kugira ngo ugire ibintu wiyibagiza cyangwa se ugire ukuntu ugaragara mu bandi be kuko kubonamo indi sura kuba sociable ni ibintu byiza ariko nanone iyo utari sociable cyane hari ikindi kintu kibi kikubaho none gitangaje utaruzi waruzi ko iyo wigize umuntu uzi kubana neza n'abantu cyangwa se ukunda kubana neza n'abantu abantu bashobora kukubonamo ingeso zitari nziza ingeso y'ubusambo ingeso yuko babona ko ushaka kubarya ibyabo hari ukuntu umuntu yegereza abantu yishaka kwiganira nk'ibyo nababwiraga ariko ubundi ngira ngo mujya mubibona ngo indamukanyo y'umukene ku mukire ni wo gusabiriza kavuga ati ha abaje kwiryaryishwa abari kutwibwirisha kuriya kuntu twisetswaho kugira ngo agire ikintu adukuraho agire ikintu agire ubwenge adukura agire tugire icyo tumuha niba uri wa muntu ukunda kujya gusura abaturanyi nimba abonetse abashyitsi ukavuga ati ngiye heka njye gusura kwa runaka njye kubaganiriza avuga ati haje kurya ibiryo byacu bakatangira kubonamo ingeso yo kumva ko ukunda ibintu by'abandi uri wa muntu ushaka kugira ibyo abakuraho ugira ubusambo ugira inda nini ibintu nk'ibyo kugira ngo ibintu byose ubyirinde nibyo nabwiraga ndabwira boundaries utagomba kurenga hari ibintu utagomba kwisanzuramo icya mbere niba uri kwisanzura ntukajye wisanzura ngo urengere uhore buri gihe wisanzuye ku bantu uhore wa muntu buri gihe uri sharp ugaragaze ko utajya ubabara ngo ugaragaze utajya ngo ugire ibintu bikubangamira no igihe cyose wisanzuye jya ugera aho ngaho uvuga uti ngomba gutuza kandi niba uri kumwe n'abantu ubona ko mutari ku rwego rumwe bakuri hejuru jya wirinda kubisanzuraho cyane kuko batangira kukubonamo za ngeso zose nakubwiraga so guys to be sociable to be social one it's a good thing because it will help you to live in a society with loving by other people but when you become socially more than how you have to be the people started to see you to find you behavior which you don't have they started to see the attitude from you which you don't have because they started to see you that you need something from them you are like you are like someone who is like that one who don't have the real love who is a liar so guys don't show your society that you are almost socially sometimes try to be calm as I always told you so this was bookstore show on TTV let's meet next day ciao on TTV.